Bakunzi rero ba Chlorine Sport TV, dukomeje tureba abana uburyo bariho bakina. Ubona ko abakobwa n'abahungu bari mixé, bakina kandi ukabona ni byiza cyane. Hari umupira urarenze. Hariya ruguru y'izamu ni ahantu hari urusisiro ruhuza abana, niho baba bavuye. Hano ni amazamu, urabona ko abana bariho bakina kandi babikunze cyane. Nta shiti rero ko hazakomoka abandi bana bazi gukina umupira. So urabona rero ukuntu baba bishimye cyane muri iki gihe cy'ibiruhuko, urabona ukuntu ari abahanga cyane. Yo, Chlorine Sport TV rero, nk'uko yababwiye, so nta kindi igambiriye ni ugufasha abana kwidagadura no gukina imikino itandukanye kugira ngo impano zabo zibashe kugera kure. So rero hano rero twagiye ni mu Gataba, hari hakurya mubasha kureba ni umusozi wo hakurya y'uruzi bita Cubi. Nk'uko muwureba, rwa rusisiro mubona ni urwari rutuyeho nyine abo bakinnyi ba kera, ari nabwo uyu munsi rwahindutse umudugudu w'icyitegererezo wa Gataba. Rero Chlorine Sport TV turi mu karere ka Gakenke, umurenge wa Ruri, akagari ka Gikingo, Nyamugara, akaba ariho turakabona ko hari ikibuga gikikijwe n'abaturage. Urabona ko abana bishimye kandi bameze neza cyane. So rero muturayikinge, mukoreshe ya ni ukugaruka. Ariko hano tubonye umwana w'umukobwa, nawe yagira icyo atubwira umwe. Ese ukunda gukina umupira? Watangira utwibwira, witwa nde? Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu? Mu wa gatatu. Aha, ukunda gukina se? Yego. Wumva wabigira umwuga? None se abana baza kwitoza hano nawe uba uhari? Wow, wumva uzakina ku mwanya wuhe? Wa gatatu, wa mbere, ukajya utsinda ibitego. Aha, ni byiza cyane. No ku ishuri uratsinda se? Oh wow, biraryoshye rero kandi turabatera inkunga, mukomeze mukine umupira kandi muzabigeraho. Wowe witwa nde? Ne wiga mu wa kangahe? Oh wow, ukunda gukina umupira? Urawukunda cyane. Oh, wumva uzabigira umwuga? Wow, ndumva ari byiza cyane. Okay, hariya rero dukomeza tubona ukuntu utwana twabo dukunda gukina. Aha, nta kibazo, urabona ko baba bishimye mu gihe cy'ibiruhuko. So rero Chlorine Sport TV, muturayikinge, mukoreshe, mukore subscribe, dukomeze tubane mu bijyanye no gusura ahantu hatandukanye no kuzamura impano muri siporo. Nk'uko mubibona rero, twari turi mu Gataba, umurenge wa Rura, akarere ka Gakenke. Bye bye.